reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwanews TV aho muherereye hose uyu munsi turi tariki 29 ukwezi ni ukwa gatatu umwaka n'ibihumbi 2023 turi ku gicamunsi aho duherereye ni ku mupaka uhuza u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Teo wiriwe niwe neza manye amakuru meza cyane meze neza meze neza wa gatanu mutagatifu mwiza amen mukanyu ugiye kujya mu misa tugire vuba afete bayita misa n'ubu wabare tugiye kumva ububabare bwa Yesu wa gatanu mutagatifu ejo tuzakomeza nimugoroba igitaramo cya Pasika tuzirikana urupfunizo rwa Yesu. Aha. Mu by'ukuri ndimo ndabona video hano. Emaye. Aha ngaha. Izi ni imbunda? Yes. Izi ni za mbunda zafashwe. Nisake. Ariko reka mbanze mbaze. Ko ndi kubona n'imirambo myinshi. Mirambo myinshi kandi n'ibya bindi by'ejo. Oya. Ejo habaye imirwano. Ejo. Ejo habaye imirwano ikomeye ahubwo twabimenye buri network ziri kuduhemukira muri iyi minsi. Usko biri kujya bigera saa 5 utarafatisha umuntu. Bari kuzikupa. Eh bari kuzikupa. Gusa ejo aho bitanyenyeri habereye imirwano. Urumva? Nyerugana Masisi. Ni muri Masisi ariko ugana mu rugabano rwa Masisi na Sidekivu. Uri kuvuga Inyange. Yeah, na Inyange uri kuvuga. Gusa habereye imirwano. Nimugoroba nanone bwije ahandi hantu habereye imirwano. Ni Lushoga Lushoga nawe hirya ya Karuba nawe ni muri Masisi gusa arano henshi habereye imirwano ariko reka tubaze twinjire mu makuru yo hirya no hino turaza kugaruka ku mirwano nyuma Teo kanguzwa muri aka kantu neza ashire hano Saza, non ho ricordo. Saza, salva. Yes. Aha. Teore catuganile cocano gattoi. Mamonieco, Monisco, Yavaganianzare, Narguindi, Bicue, Movarigiana, Varagin. Se vai giù. Vagi. Vagi gom. Non mi sei wow. Oye, e giù mondi. Vagi cuonavona. Nyanzare barashinguye. Babona rwindi ibigo byose bakuramo ibintu byose baratwenda. Ngo babisabwe nabonye ejo twarabivuze n'ejo bundi. Twarabivuze. Abantu bagira ngo turimo turabeshya. Ariko niko byagenze ikingenze nuko Monisco yatwitinzira avuga ati ku busabe bwa guverinema ya Congo twamaze kulibera. Nyanzare na Rwindi ntabwo tugihari zipfunwe ntabwo tugihari nirinde kuvuga ariko kubera iki se icyo kore me ventro nyamara ibyirwanira birumvika Ese ntiyaba ari cyaga Imana yumva amarira yawe. Bikuyemo bagira bacha babaye nk'abarundi. None bari gukora iki? Babaye nka ya yase y'abarundi. Yase ingabo z'u Burundi. Nziko bageze yageze gutya barareba imwe so na kicanga bikuramo baragenda. Bajya kuzenguruka iyo kure ngo batanyura muri eneho za 23. Bagaruka bahindura izina. Mbo. Bageze
kirori rwamaze gufata bari gufata andi kugicwa nanone bavamo baragenda none Monisco nayo yavuye muri igendera nimugarimo nande kubwira ati tubihuze gute na Sadeke iri kuva Isake nayo iri kuvamo ikigendera ibintu tubivuge gute bose ari kuziga ibintu tubifate gute nge byanyobeye ibyari byo hari terme bamenyereye ngo kuri strategique zitegeze zishira kuva Nyanza na Rwindi kugera Igoma gusa nayo rere pri strategique uri gukora repri strategique yabo ariko reka tuwasesengure turebe hashobora kuba harimo gatego nawo kuko muri ya misozi ya za chaîne de montagne de Gaza shobora kuba leta iri gutegura ibitero muri kiriya gice Gaza nawe akavuga Gaza ni ni chaîne de montagne de Gaza niko bahita eh none bakicara bakavuga bati Monisco kugira ngo batazakomereka ko yita mitumba oya urumva kugira ngo batazakomerekera ahubwo reka tubwire Monesco kuko bavuze ngo par recommandation de la RDC des autorités de la RDC sibyo bashobora gukora icyo kintu kugira ngo ejo nibatera ibitero batazaregwa kurasa kuri Monesco bitewe naho yariri akavuga ati muhave tugiye gutegura ibitero sizi ukuntu kubyumva cyangwa se ka ari n'ikimwaro Maisha we nta bitero ni ibyo batakoze reka tuvuge iyo munisi uko munisi ku yari imaze kujya kuri pro ku buryo bugaragara ku buryo bweruye n'ejo bundi wabonye ari ubwato bwabo niba n'indege yabo barashe kandi bayirashe ari uko iri kujya gufotora iri kujya banaryumaho baraceceka ryumaho baraceceka none se uwo baragarutse nigo mizengurutswe kana hazindi ndege turi kubona zizi kuko iyo ye plus strategique bwe gushaka ubundi buryo urumva ivyo bibi byose bari yegeranya bikagira gute ukabona indege muri munota agomba ziri kuza kandi zifite ibikoresho turi kumara none amasaha 3 nta ndege mbona icicikana no mu mujyi wa Goma aha twiceye ni ku mupaka mama zisaha nta ndege ndumva mayi nta ndege ndumva iyo repri strategique ariko nayo irashoboka ariko nabandi nabo sabana uko ababitegura bariya nabo baritegura kuza rero kuko wenda hari ikindi bavumye hari abasirikare ibihumbi n'ibihumbi n'ibihumbagizi mu mujyi wa Goma no muri noroka ibi muri rusange n'uyu munsi barahari ese mama baba baragiye kongera abandi basirikare uko kongera abasirikare hariya ntabwo ari cyo gisubizo uko abo bongereye bari bahagije uyu munsi se baba babonye ibindi bikoresho mama simbizi ikintu natekereje kindi nanone uraza wiruka buri munsi ngo ni plus strategique bakagufatana ama territoire atatu ariko batangiye ni ya kane ni ya gatanu ni ya gatandatu hari kindi natekereje nanone natekereje ku kintu bita hariya habaga ikibuga cy'indege si kinini irwindi ni nacyo cyagwagaho izi ndege za Monisco ni nacyo cya banyusaga ibikoresho FARDC bajya kurasa za mweso baturutse za Nyanzare uyu munsi M23 niri kugenzura kariya kabuga yes kariya ka aerodrome yeah. yari kinini ni aeroport ni aeroporo kandi natwa aerodrome akaba na piste d'avion ubwo ni ukuvuga ngo kiriya kibuga nacyo kiri mu bishobora gutuma kuko M23 ishobora kuvuga iti nta ndege iri bugwanga bakicwa n'inzara urumva ibyo babajyaniraga bikagorana nabyo bakavuga batanga n'ayandi mahitamo dufite reka tuhave reka iyo ngingo nayo tuyirebeho yes urumva nabyo bitashoboka nabyo birashoboka none se hirya mugunga Sadeke yusikabe yaravire ni Sadeke yo na mabombe bajugunye ibona bapfuye irangije irakwepe iravuga tereka ntabwo tubishoboreye ahubwo uzi gufata ukajyana ku rugamba
wabonye umugore uri mu gihe wagoma w'umusaho za Afrika kunangana bose nabo biri abariyo umve kuntu Kongo kicyo cisekedi bamupfunyikiye kibiribiri cisekedi bazarato ikibiribiri ariko baje nabari bibiribiri nyine bamupfunyikiye kibiri bamupfunyikiye niba ari bibugu nubahaga Afrika y'Epfo n'umvaga ari igihugu kiri strong muri Afrika yose ntabwo nanze kucyakubitwa n'abantu nka Mventor watangire baboroge kuri iyi Tanzania Malawi yo yatsindwa itarazi sibyo noneho UN yose tukiri muri update hari yego turi muri update ari ahandi dusanga ngo n'abatagira abasirikare bari kuza rero ngo inyo africaine ni ibibazo nyamara ariko reka tubaze ibi bihugu bisigaye bireba abaturage mu matwi bakabona turi ibicucu uburyo bakora udukino n'udukoryo tutafite 12 barembye Kongo babona ariyo baza gukiniramo biri rero nta handi byashoboka nta handi byashoboka nibishire ibihugu byishire mu mwanya wa Kongo ibaze ziriya sibaniro ribereye iwabo bo babyakira bate kambanze mbaze aho izimbunda muno bimpaye reka mbanze mubaze aho zafatiwe sibyo nibyo byiza nibyo byiza gusa imirwano yabaye ahantu imirwano yabereye Nyiragongo ho ni hazima nta kibazo urumva Rucuru nta kibazo za Rwindi nta kibazo za Kanyabayonga nta kibazo za hirya iriya za Nyanzare nta kibazo za Mweso nta kibazo ahantu barayo barwanye mu masaha y'ijoro cyane mu rukerera nabo bita ikarenga ikarenga ni ku nkengero z'iki kirunga urumva mu nkengero z'iki kirunga rero aho bita kutabi na karenga mu by'ukuri habereye imirwano mu rukerera mu rukerera abo bateye baturutse buriya baturutse za Rusayo baramanukana mu kirunga baza kugera hasi urumva bageze hasi baravuga ati none wangaha nta manza na M23 ikihaba habereye aho reka turase bararase ariko urwo bahaboneye urwo bahaboneye rurenze kwene abantu bazumva rya byabaye ijoro ariko byabaye mu rukerera rw'ijoro uyu munsi ku itabi na karenga icyo nkeka ko nko ku itabi baba bashaka kujya kwiba inka z'abaturage nk'uko babigenje ubushize misiyo y'abazalendo ariko urwo bahaboneye n'ungumanza bagitunda imirambo tuyatabwira ngo gutunda imirambo twabivuze ejo bundi mu kibaya kuntu byagenze babonye video y'ukuntu bari kuyikorera twaravuze ngo Monisco yavuye muri ibi bice bintu keita kuri Twitter bahise babitangaza yuko bavuye mu bice ubwo nuvuga ngo amakuru mu by'ukuri araduhenda cyane haraduhenda buri kugira ngo ugire imboni mu bice bitandukanye unamenye yuko habereye iki n'iki biba bigoye so ni unafite n'inkunga wadutera inkunga kugira ngo nawe ujye ubona amakuru ku buryo bworoshye cyane yego urumva nubwo yareba ariko aba yaturuhije teho reka turebe kangerageze mpamagara uyu muntu numve izimbunda niba ari za Karenga ntabwo ndi kumufatisha muri ibice by'isake na za Bweramana nawo hagiye humvikana amasasa ariko ntabwo avuga ko ari ya ntambara ikaze cyane ikomeye oya ni ibisanzwe kuko muri biriya bice bagira batya bakibukiranya bati turahari abandi bati natwe turahari urumva abandi bo bakumva amasasu bakumva ibiki ati hey ati karabaye
ati nambarira kazi ariko ntabirenze ntabirenze ni murambushi niko bigenda murambushi urazi ambushi si ya mitego si mitego abari ku rugamba bategana mu buryo bw'ubuhanga ambiscade ariko aramaterimo se yumvikana kurushika inyarwanda yivuze ambushi umutoraga prumva no avuga ngo mitego mwika no kuvuga ngo nanone murambushi nigiye murebana bamwe bari hakurya abandi baranga ariko mukamara igihe kinini muti murebana kuburyo mushobora no kurwana ariko umwe ntavaho ari ari uri hakurya avanga ari murambushi n'uri hakuna akavuga ngo ari muri ambushi nicyo si tuvuge tuwe narinze ko ambushi ngiye ngo ari ambushi ya kubatega igice mu gakomero kubatega igice gakomero rakazi oya agashamba gatoya ariko kari mu nzira ushaka kubatega agaco urumva ikaba ambiscade ariko nanone aho ku murongo w'urugamba aho bamwe bari bakambitse n'abandi bakambitse hirya nkunda kumva bahita ambushi ambushi yes so wenda cyese arandi makuru tumenye nyuma ariko twababwiye yuko mu bice bitandukanye mu ijoro habereye imirwano no ku munsi w'ejo nyenyeri habereye imirwano mu masasta arengaho iri joro karenga habereye imirwano no kwitabi twagiye tubona n'ibikoresho byagiye bigaragazwa biri mu micaca y'inka so ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ni gutyo byagenze muri Kivu y'Amajyaruguru cyane muri teritwari ya Masisi nyirago ngo twababwiye yuko nta kibazo noneho Rucuru nta kibazo umujyi wagomawo abamasasara aravuga ijoro rigacya gusa ejo ejo bafashe babandi bajya kwiba abaturage barabafashe mu mujyi wa Goma bamaze kubafata basanga abazarendo babiri n'abasirikari ba leta babiri abazarendo babiri n'abasirikari ba leta babiri ejo baraberekanye kuri mere ariko amakuru mfite ni uko babafunze ese ngayo nguko icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi mbere yuko tujya muri site twakwakira muganga Damas Prime Herbal Clinic tongere tumwakire reka tumwakire noneho atubwire araza kuza kutubwira ku ndwara ya prostate atubwire no ku ndwara nayo ni indwara ituma abantu batagira ubushake bwo gukora hagati y'abashakanye bwo gukora amabanga y'abashakanye sibyo ni uvuga ngo muganga nitumara kumwumva asigaye urahita unyarukira muri CD Kivu reka twumve muganga Damas Prime Habo Clinic asigaye noneho atubwire byinshi bitandukanye kari umuganga reka twakire muganga ivuriro Prime Habo Clinic tumaze iminsi tumenyereye ko mujya kwivuzayo bafite imiti itandukanye imiti ishobora kugufasha mu burwayi bwawe yewe ugakira cyane indwara zitandura muratangira mutwibwira muganga murakoze cyane bwana Moisha muganga Damas Mico Myiza aba no muganga ukora mu buryo bubiri ariyo twita local service and station dukorera ahantu dutuye n'abadusanga bakatubona ariko tukagenda online health services kandi ibyo tuvura abantu banyuranye ku isi yose bitewe naho bari ariko by'umwihariko abo duhora kuri social media twari twabasezeranyije yuko umuganga tumuzana ubundi n'ejo yagombaga kuza akagira icyo avuga tujye kubaza ku bintu bibiri kugira ngo tudatinda ni umunota umwe utubwire ku kintu kijyanye na prostate ese uyu mutima utanga wa prostate bigenda ute ese byorohereza gute umurwayi ese arakira cyangwa ntakira ikindi cya kabiri nanone turavuga kuri biriya by'amabanga y'abashakanye kuko tubona abantu benshi mu by'ukuri icyo kintu bakigarukaho niba ari stress niba ari ikisimbiza ndabyumva cyane no kuvuga ngo prostate n'ubundi ni bumwe mu burwayi bwibasira igitsina gabo ariko ndikumva telefone ni yande yavuyeho no kuvuga ngo prostate
ni kimwe mu rugingo rugize imyanya myibarukiro y'abagabo ariko by'umwihariko rukunda guteza n'urupfu yaho nabigeranya nuko umugore yarwara kanseri inkondo y'umura cyakarwara ibibyimba mu ndi byara mbo subi inyuma gato rero prostate n'agasabo gakora amasohoro kaba kandi munsi y'uruhago gakunda kugira ikibazo cyo kubyimba iyo kabyimba by'umugabo atangira kubona kunyara inkari zidasohoka neza nicyo kigimenyetso cya mbere abona iyo katangiye kwangirika umugabo abura ubushake noneho ikindi wenda ntabara kuvuga gatangira kabyimba ariko iyo katabashije gukira niko kava mu kanseri ibyo bimenyetso utangira kubona baguha isonde cyane cyane none abantu banywa inzoga banywa itabi ntabwo ndashaka gusobanurira bamwe mu bagira impamvu zituma barwara prostate kugira wenda n'abantu bamenye ibyo aho bahera birinda ba bantu banywa inzoga nyinshi banywa itabi bafite risque abantu bafite umubyibuho ukabije bafite risque zo kurwara prostate ikindi ni abantu barwara diyabete abantu barwara impyiko n'umuvuduko w'amaraso ibangwa izo ndwara habamo kuzirinda ku buryo bukomeye niyo mpamvu tubakoranaza tugomba kuzivura ikindi nakongeraho abantu bikinishije cyane na mibe rero itera prostate amibe yongera urwenda rwo mu masohoro hari abagabo benshi baba bari gutera akabariro igahita izikabaca intege kenshi anayumva mu ruhago ndumva ariko aricyo nabivugaho ikindi tuvuga rero ku cyo warumbajije cyo gutera akabariro bajya bakunda kukibaza cyane n'abakiriya benshi dufite cyangwa abarwayi benshi batugana tubita abakiriya kuko abantu benshi burya bose bafite uburwayi ntabwo utabonamo uburwayi ajya buriya kuvuga amabanga y'abashakanye si byo bivugitse neza reka tubivuge mu buryo ubundi akabariro ni umuco wo mu Rwanda ni uburyo babyita ni uko tewe yageze aho ngaho mbona reba rero burya urabona ni umubyeyi ntabwo yabivuga nk'uko mbese ashobora kubivuga abandi basaza bakamuva nabi aracyari umujene ariko mu myaka buriya nka 50 gutyo ariko nabo azajya bivuga kugira ngo babyumve icyo navuga wenda ku bijyanye n'akabariro tunagisorezeho ubundi mu muco w'abanyarwanda bavuga akabariro ariko mu cyongereza ni byo bita sexual intercourse ni uburyo bwo gutera akabariro muri rusange gutera akabariro rero bisaba ibintu bitanu bari bizima ibyo bintu bitanu bisaba ngo ntube ufite stress yunaniwe rwose umeze nabi ntabwo wagira ubushake bwo gutera akabariro ngo n'ikindi kinyarwanda naze kuvuga kugira ngo ntabera nk'urengere cyane ntabwo wagira ubushake bwo gutera akabariro ikindi cya kabiri iyo ufite umubiri ufite intege nkeya udafite stamina utiyubatse stamina ni ukwibuka k'umubiri kubera ko n'umuntu adandabira na buryo ubwiyubake bw'umubiri buba bwagabanyutse icyo tukivuyeho ikindi tuvuga n'intungamubiri z'umubiri imirire siporo unywa amazi ugomba kuri fiti abo tuvura turabaganiriza tukabagiraho inama ikindi nakongeraho ugomba kuba utarwara ama efegisiyo cyane iyo urwara ama efegisiyo niyo atuma udatera akabariro ikindi na mibe mibe itera ikibazo cyane muri hano abantu bajya baza twaganiriye tukaganira ngo ikibazo afite ni nawe dusuzuma ku ivuriro batugezeho ni Rubavu cyangwa aho duhuriye i Kigali ngo ndi gusoza rero icyo navuga gutera akabariro iyo turi kuvura tuvura izo mpamvu zose ni ngo turaguha imiti ivura siteresi imiti ya prostate tuvura mibe tuguha imiti iringaniza intungamubiri mu mubiri imiti izibura imitsi impyiko zigakora neza nibyo turebaho niyo mpamvu umurwayi mbere yuko tumuvura tumusaba kuganira tugakomera za ngaruka zabitera harimo no kwikinisha n'ibindi yego uyu rero ni muganga Damasi avuze kuri siporo nge nibuka yuko n'ubungubu ngiye kujya muri siporo murabona ko nabyambariye bagabo mujye muri siporo burya ngo hari icyo bitanga reka tugushimire Dama murakoze cyane nasoza mbabwira ko hari uburyo tworoheje ibintu muri iyi minsi abantu bari i Kigali twabageneye umunsi wo kwa gatandatu no ku cyumweru ariko turabihera mu cyumweru gitaha hari kirinike tuzaduhuriraho tukabafata ibizamini tukabonekera imiti yacu dukoresha abari Gisenyi bajye bazi Rubavu tubarangire abari hanze biroroshye iyo wishyuye imiti mu minsi 15 uba wayibonye ikindi ntabura kubabwira bajye bagerageza baduhe umwanya tuganire mu gihe afite uburwayi kugira ngo umubaze ibimenyetso afite n'uburwayi nibwo twuzuzanya neza kuko uburwayi bwose tubura ariko tukajyana umwanya ntabwo nabona gushimira Bingo na News TV murakoze cyane aha ngira ngo rero nimero ya telefone rero ni 0782 89 905 76 yari hanze ni uguteranya 250 72 09 05 76 ugashaka umwanya tukaganira tugafata umwanzuro tukakugira inama tukamenya n'imiti izakugeraho ariko bakamenya ko atari imiti yo muri Afurika yayindi cyangwa muri farumasi ni imiti ya kizungu ikozwe mu bimera nubwo imyinshi ari ibinini ariko ni ibimera ivamo ni ibyo muri Aziya sawa murakoze cyane ubuzima bwiza n'amahoro ndabibifurije aha uyu rero ni muganga Damasi avuze kuri prostate avuga no gucika intege mu gihe cy'amabanga y'abashakanye
uko bizajya bigenda niko tuzatuza tumugarura akavuga no kukindi murakoze aha arakoze rero muganga Damasi kuba avuze ibintu byinshi avuze ibintu byinshi cyane yes nange ntarinzi avuze ibintu byinshi nange ntarinzi eh ha yo karakteri sa nawe urefitera tudakwiza aha tujwe nkiri muto ntaye uri fiti Narabutse nsanyamera batijwe. Wasanze ukomeye uri injege. Ibyo byaha icyaki nkomoka Imana yera kindinze kubonyereme. Abona nyamwa n'imvi. Nkabona n'iki nkagira ngo wenda hari ntabwo eh? Buriya kubatizwa tukiri bato. Eh. Icya mbere bikingira ni ibintu nk'ibyo. Yakugiza amahirwe mabi ukarerwa nada. Eh. Ariko rwose tsa. Ya tewe ngo nyarukira muri CD ariko mbere kunyarukira yo reka turebe urubuga remittance.com noneho ubagane ugure uguru muriro uri mu mahanga ugurira uri mu Rwanda yewe ikarita guhamagara kwishyura imbere gusora Rwanda Revenue ndetse na abonimaster time mu minsi iri imbere rero tuzabazanira n'izindi service ngaho nyaruka ujye muri CD ariko nanone ukeneye kumenya bya remittance wajyari hasi yawe twandika nimero ya za telefone ugakirikamo asigaye ukinjira muri system wakomeza teo mbere yuko ujya muri CD kuko ariko naho birimo kuko ni muri Kongo naho ijambo rya ntanga ryatitije abakongomani benshi ijambo rya ntanga ryatitije abakongomani ryatitije yatitije cyane cyane abantu bacise kedi kuko ntuze nagiye mbona nishi cyane ibiganiro bamwe baramutuka abandi bati karibu abandi bati nibiki ibi rero mugihe bivuga muri CD kivosi ari ibindi abantu rero nkabarubera ngabo Enoch nambabare rwose nongere muvugeho uno no yahinduye strategy n'ejo bundi nyirango jire yabikomojeho hendi strategy ari kugenda iwabo mu rurambo kuri telefone afite n'intumwazi ababwira ngo ntiyagire umuturage iwabo uzongera kwifatanya na twirwanira ako burya abagabo baracyabaho abo bagabo bamaze kumenya iyo strategy ye ndakubwiye ngo bamwamaganye bavuze ati se kuva 2017 duhigwa duterwa tunyagwa tumineshwa waruri uyu munsi ni utwumva impuwe niba ubishaka nawe ngwino twicarane hano sibyo abana bawe bari buraya bari hehe uri kuza kugira ngo twebwe twifatanye n'abamayimayi ejo tuzashirane nabo turimbukane nabo bapfure ko bari hehe n'abanyamusara bifatanije nabo bamaze kuburaho bakandagira kuri isarurimi ingana kuriya muri kongo ingana kuriya hanyuma ahandi ku bijyanye n'imirwano uyu munsi ni amahoro yamyigaragambije rero yo kwamagana Sadek ubuvire yaburijwemo yaburijwemo ariko abaturage bari basaze ngo ntibashaka Sadek ngo ntakiri kumara muri Noru Kivu hanyuma andi makuru reka tugerageze kujya muri Kongo muri rusange kuko ruguru nta ugezo nta mirwano twumvishe muri presidenti twumvishe ariko nabonye hari imirwano yashamiranyije wa Zalendo na FRDC apfa batatu ngira ngo twarabivuze ni bane hapfuye batatu nabisomye kuri actualite ariko numu baza kurusa n'umukobwa nawe yapfuye ukiye aho ni byabere mu gitumba narabivuze ejobundi ya tugiye muri Kongo muri rusange hari operation bagenda bafata ngo bakriminere ngira ngo urababona hane mu mujyi wa Zagoma na Zabukavu urababona hafashwe 76 uyu munsi ariko biravugwa ko bari gushakisha babandi batavuga rumwe n'abazarendo batavuga rumwe na leta cyane cyane mu rubyiruko uyu munsi rero kisekere nyuma yo kuva muri Togo yanyarukiye muri Tanzania masaha urundi rw'amasaha yagiye mu bikise hari ikindi yagiye gutuka u Rwanda yagiye gufasha ubufasha mayi uno no wagenda ukajya no muri Tanzania koko
nabo ngo bamwemereye ariko bamubwije ukuri yese incuro ya kabiri sagiye yaho arataragera bamubwiye ngo twebwe dushigikiye amasezerano ya Rwanda na Nairobi tibyo tuzagushigikira bamuhaye igikuru atariko ibijyanye n'urusasu nibyo bamubwiye na Togo urabona atangiye kuva muri ibi bihugu bya SADC ariko ntacyo biri kumara nabo rega baramupfunye iki atangiye kujya muri za Togo basa Togo iri muri SADC Togo irimo se CDAO iri muri za CDAO urabona yatangiye kujya muri Afurika y'Uburengerazuba yabanje muri Burasirazuba yes akurikiza y'amajyepfo none ageze muri Uburengerazuba Uburengera Israel irangije yagiye muri Amerika ajya i Burayi ajya i Nera Europeni ajya i Bufaransa ajya mu Bwongereza ajya no mu cya gihugu cyitwa ku gikomeni ikihe ikiri kurasa Ukraine Urusi iki nshasa igipolisi ngo kigiye kuzajya cyifashisha drone kugira ngo gikumire imyigaragambyo bahiye ubwoba bahiye ubwoba iyi nkuru twayivuze Binduke Keita yavuze ko afite impungenge kuko ngo Emeventura iri kwifatira ubutaka bunini bugari bwagutse ku buryo bw'umuvuduko udasanzwe twarabivuze ejo Abarundi rero bari gukora ikintu gisa n'igiteye ubwoba kuko bari kubarura abanyamahanga bose nabajyayo abanyamahanga bose bari kubabarura ariko ngo bagera kuvuga urimo ikinyarwanda bakamutinda ibingibi abanyamahanga byabateye impungenge asigaye nari mbivuze Minembwe ni amahoro n'utundi duce twa Sidi Kivu nta byacitse twumvise bishobotse wenda twarya mu kiganiro nyirizina twateguye Icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi Theo reka twinjire mu kiganiro kirambuye ni ikiganiro gisekeje nkimara kumva izi nkuru byantwaye umwanya munini kugira ngo nisekere nagiye kumva abantu nka babiri bamaze kubimbwira harimo umwe uri mu gihugu cyo hanze akaba n'undi umwe uri Kinshasa uri indani yambwiye inkuru nsanga ni inkuru itangaje inkuru isekeje ariko nanone ibabaje ku muntu nka perezida w'igihugu umuntu yarambwira ati nyaboneka mayi guhaye video yikurikire numara kuyikurikira umbwire ngaho yizane ngeze icyo bimbwiye ngiye kubona mbona mpaye video kisekedi ari mu bapfumu sine twayirebye kandi ngo nta makuru ufite wayirebye gutyo gusa ntiwamenye ibyayo tangiye kuvuga ngo ntiwamenye ibyayo nk'umunyamakuru ndabaga teka nere gusuzugura amakuru Theo numve ko ari inkuru itangaje video warayibonye ubupfumu nayifite perezida agiye mu bapfumu ari gufata utuntu turiho amashara amashara bamuhereza inkoni bagira gute yegeka bavuga ibigambo noneho bamwicaza hariya ikintu cyambabaje ngo ni Imana ya Kongo Abaza terere kareka niyumvire wenda niyumvire situasiyo kuntu imeze Kisekedi mbanza wumve atangiye arambwira ati rero wa muhungu we bariya bajama ni abahanga bagize batya ako ndakeka barariye amafaranga perezida menshi buri mupfumu ukomeye wese wo mu gihugu buriya nuko batweretse bariya bake ngo bari buzuye bari benshi arangije abaraje
baravugira ati rero nta wundi uzagushoborera urwanda na perezida waro uretse abapfumu nitwe tuzagera dute nitwe tuzabikemura nyamara bya bintu ikamumeze niyumvira ngo twebwe tugiye kuzakora ibishoboka byose dukoresheje ubupfumu bwacu niturangiza birangiye niyo ndi kureba niturangiza gose icyo uzadufasha we byemere gusa afata ibyo ngibyo nabyo ati ikintu cyose cyatuma nkora cyatuma wirira nabo urwanda ntagikora ati kagire ngo rero babagize batya atizana intebe wicaraho tubanze tuyihe umugisha w'abakurambere intebe barayizana barababwira bati namwe mwicare hariya gusa babanje kuganira babanze kuganirira urumva bamaze kuganira ni muri perezidansi n'ubwo ngo byanabereye ahandi ni muri perezidansi ngaba abantu bihangane turi ku muhanda aranifotoza ewa baragenda itangazamakuru barariburuze ati muze mukurikire uko bimeze rangije ikintu cyabayeho niki rero uvuga ati rero perezida icara hariya tugusengere abakurambere bazana uduhu bari kumusasira utwi intama utw'impyisi nzakupe kupe utuki nta kintu batazanye aho kupe bashyize mu bitugu bye urumva ikintu gitangaje kirimo ngo bamuhaye impeta iyo mpeta ngo agomba kujya yambara mu kaboko k'ibumoso niba nibuka neza ukuntu babimbwiye baramubwira ati iyi mpeta ugomba kwemera perezida Kagame w'u Rwanda mukazabonana ngo nimusuhuza gato y'impeta ikamukoraho azapfa umuntu aba arabimbwiye ibyo bintu babizi neza ati njyewe ndabizi byomeza kuri ayo mazi ati njyewe ndabizi urumva ntaje navuga ati rero ati bya bintu birakomeye ndareba navuga ati iki kintu singiceceka ndakivuga nibaza uburyo perezida Kisekedi yavuga ngo noneho ndemeye kuburana na perezida Paul Kagame urumva na afitemo misiyo suicide nawe yifitiyemo misiyo y'ubwiyahuzi siko wabyita dore n'icumu n'icumu byose n'impeta nureba neza amazi abayimuhaye tureka turebe gusa n'impeta muhaye n'ubwoya n'ubwoya bw'ingurube bamuhaye na cya kindi gisa ingabo yego arayubitse muri ya ntebe dore undorere ibintu birakaze turi kureba umugoryi rero uzi ngo umugoryi ni umureba dore kino gikecuru afashe igishushanyo cy'igikecuru Nebukadinezari turaza kubigaruka kuko dufite ijwi rya pasiteri muri Daniyeli igice ntibuka Nebukadinezari yanze gukeza imana nyamana yikubita mu gatuza ngo ngewe Nebukadinezari nubatse i Babuloni ajya gusenga ibigirwamana yibura we rero yubatse ajya gusenga ibigirwamana mbete wanjye imana irangije Daniyeli ituma Daniyeli iramubwira ati genda ubwene Nebukadinezari ngo ingoma yawe irahirimye ingoma yawe irahirimye
nubwo ari wabyanze ariko ndi kubona uryohewe no kureba to azanye na gasaza kigishushanye akibitseho bazanye ikintu cy'ikapu cy'igi bera wakomeje ingoma Mbabare tukarebe tukarangize abantu cyo tubabwira ibintu president w'igihugu ahagaze hejuru ya gahuki akimbwebwe na gasheri bwitwa gutyaje naka ingwe ni ingwe se buriya ego abiteretseho azanye ikintu gisa n'umupanga ashize hano sinzi iyo metarika ndebe niba baza kuza kuyimuhereza bona arabapfumo mu gihugu hose bakomeye bateranye bambaye udusapu twimpu bateranye icya ya metro yibonye iyo ndengiyo ya meta agiye kuyambara ku kahe katoki agatoki akaboko kibumoso je ni gutyo babimbwiye narebye video sinigeze nyitekerezaho nuko bitashoboka ngiyewe nari kujya kumusuhuza nkareba ko mpfa kandi bafite uwo bashaka narakingiwe n'amaraso ya Yesu amina batisimu muri batewe narakingiwe umuntu akureba ibi ngibi reka tubaze tubitsinde mu maraso yego uko ngiye bakimara kuri ndiye navuga ati ndabivuga kuri mikoro uko ndavuga ukwemera kwa navuze ngo ndabivuga kuri mikoro ngo bamutegetse yuko agomba kwemera kubonana na perezida wa Repubulika y'u Rwanda yamukoraho ngo agapfa akunda mukorera hi none harindi ndayikwereka mu kanya bamwicaje hariya bari kumusenga ngo ni Imana bamwaturiraho ngo niwe mana yonyine ya Kongo Yesu we dore ngayo nguko ariko ni ikibazo cy'imyumvire ibi byatumye twitabaza aba pasteli yes ko niwe bamenyereye ibiriya cyane kandi ibintu twagiye tubisoma muri ibiriya impamvu twabitabaje nta yindi yego nuko Tshisekedi ni umukirisitu afite itorero afite aya madini Eglise de Reveil Kinshasa cyangwa na wangwande kumupfukamisha ariko ahindura idini nk'uhindura imyenda uyu munsi mana we uyu munsi yiyeguye ibigirwamana tukaba rero byatumye tuganira na pasiteri bifuje kuganira na pasiteri kugira ngo twumve ibyo atubwira abantu bihangane turi gukorera hano ku muhanda twaganiriye na pasiteri yatubwiye ibintu byinshi cyane cya mbere twamubajije yatanze rwa rugero rwa Nebukadinezari aravuga ngo igihugu kijya kurimbuka biyambura ubumuntu n'ubumana bakambara ibigirwamana ibyago bikagwije igihugu yatanze urwo rugero rw'abana Nebukadinezari yatanze urugero igihe Musa nimba ngo yari yagiye hehe ujya tubabarira bibiliya ntituyizi cyane ntitwayize urumva agiye iyo hirya asanga ngo bicuriye impeta bacuze mu ikigirwamana bari kugisenga ibyakurikiye mwarabyumvise atanga urugero rw'ingoma nishi rw'aba Belshazzar rw'abande bagiye bagerageza gukinisha Imana muri ubwo buryo birangira bagize batari gasi we wenyine n'abari abamayimayi imirwanire yabo ishingiye ku myumvire ya gakondo kandi gakondo zisaba ibigirwamana bakongera bakaba n'abakirisitu bakaja kubisengana niyo mpamvu uburyo ujya ubona abamayimayi nta ntambara n'imwe bari batsinda ingaruka za mbere bari kubona n'ibiriya bintu byo kurya abantu ubugome gutemagura kwica biriya rero nta mugisha uri mu gihugu kandi burya umugisha
n'ubukungu biratandukanye. Yego. Ushobora kuba ufite ubukungu udafite umugisha, bya bindi utunze byose bikagupfira ubusa. C'est ça le RCD, l'RDC. La RDC. Reka twumve pasiteri. Reka twumve pasiteri. Tugaruke mu kanya. Tugaruke mu kanya. Aba yapfuye. Ngongo iki? Nduja mu bufuma aba yapfuye. Ngachi seke di uvuga kwa gye mu bupfumu kugira ngo arogwe u Rwanda biba bimeze bite. Niko ndakubwira umuntu wagiye mu bupfumu aba yapfuye. Aba yapfuye ahagaze. Oya, no, ntabwo ari ugupfa ahagaze, habe n'umubiri uzapfa. Ariko twabonye hari n'abapasiteri bari kumusengera, ibyo bintu mwabihuza mute? Ntabwo ari abapasiteri, abo ni abapfumu nabo. Eh, abapasiteri keretse ari irindi zina ryitwa pasiteri ukunda atari iry'Imana. Abapasiteri ni abantu bizera Imana. Yes. Kandi Imana itandukanye no guterekera. Imana tuyisenga kubera kwizera, ntabwo tuyisenga turi abapfumu ngo turi guterekera. Buriya ntabwo bishobora kumukurikirana no mu miyoborere iyo yizere yiremera ibigirwamana ari nka Repubulika. Nyine buriya n'igihugu buriya gishobora kugira n'imivumo. Gute? Kubera ayasenga ibigirwamana, ibigirwamana uzi ko bizamusaba nyine bizamusaba ibindi bitambo bya shetani. Kandi umuyobozi burya iyo yubaha Imana n'igihugu cye cyubaha Imana, iyo atubaha Imana nacyo kikagira ibibazo no gusenga cyane, ku buryo iriya mivumo yiwahaye jana mu bapfumu itazakurikirana abakristo, itazakurikirana igihugu cyose. Hari ingero zaba zihari muri Bibiliya zigaragaza bamwe mu bategetsi babayeho wenda mu masezerano ya kera na y'ubu baba baragiye kuramya ibigirwamana bigateza ibyago igihugu? Nibyo, ahubwo Bibiliya nizo yuzuye gusa. Urugero? Bibiliya? Ingero ni nyinshi. Iyo urebye habe na ba Nebukadinezari igihe bagize igishushanyo bagategeka abantu bose kukiramya, nicyo gihe ingoma zabo zagiye zivaho. Ba Belshazari, habe n'Abanyisirayeli, uretse n'Abanyabibabuloni, n'Abanyisirayeli iyo bajaga mu bigirwamana bakaramya ibigirwamana, nacyo gihe Imana yabakuragaho amaboko bakagenda iminyago kubera yuko baramije ibigirwamana. Mu byaha byinshi byatumye igihugu cya Israel kigira ibibazo n'ibindi bibazo n'ibindi bihugu byinshi, ni uko barekaga Imana yaremye ijuru n'isi bakajya mu bigirwamana, bakanategeka abantu ngo bagipfukamire bagisenge. Nicyo gihe ba Shedrake na ba Meshake bagaza banga kugisenga bagatabwa mu itanuru ry'umuriro. Imana n'amana ikabakuramo. Umva rero, ni umuvumo ukomeye cyane kubona umukuru w'igihugu nkuriya aja mu bapfumu. Ntabwo azahirwa, ibyo bintu bitazamuhira rwose. Tuvuge ko bamwe babyita ko abatemera Yesu, hari bamwe bavuze ko ngo ni byiza kuko ari kubahiriza ngo umuco wa basekuruza babo b'abanyagasayi. Mwabihuza mutenye kuba pastor muri isi? Isi yose igira abami babiri bakomeye, hari Imana hakaba na Shetani. Iyo wubashe Imana igihugu cyawe kigira imigisha myiza, iyoboka Imana n'imisenga Imana. Iyo rero ugiye mu bapfumu kwa Shetani, igihugu cyawe ine nacyo kigira ingaruka z'ibyo bintu byose. Ubwo rero bitandukanye n'umuco. Umuco ntabwo ubuza abantu kubaha Imana yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose. Yes.
umuco utandukanye no kuja mu bufumu agira ngo murabeze umuco nyarwanda umuco wa moko nta gutegeka gutuka imana ariko iyo wagiye mu gupfukamira ibigirwamana mu bapfumu ubwo ni ukuvuga yuko utaba wizeye imana nyine ingaruka zizaba nyine kuri we ndetse n'abayobozi biwe n'ingaruka mbi cyane ku bantu bizera imana izo n'ingaruka mbi cyane iyo wakumva yuko abantu batagomba kubihuza n'umuco kuko nimba ari abanyakasayi bafite uwo muco ntabwo ari ukuvuga ngo abakongomani bose bafite uwo muco nta biteye ubwoba ibintu byiwe byo kuja mu bapfumu rwose ese kubivanga nicyo cyaba ari ikibazo cyangwa kuba ari byo yahisemo nicyo kibazo oya kubihitamo nabyo ni ikibazo yes no kubivanga nabyo ni ikibazo ahubwo ese yemera gukorana na shetani nimba yemerana gukorana na shetani nabishira ku mugaragaro ariko yoye kuzana ngo avange iza shetani abivange n'imana hariho n'abatemera imana ariko nanone ntibemere shetani bakayobora igihugu cyabo bakurikije amategeko y'igihugu constitution y'igihugu bakayobora igihugu ukurikije constitution y'igihugu kandi constitution y'igihugu ntabwo ibibogamiye kuri shetani cyangwa ngo ibwire abantu ngo baje gusenga shetani ariko buriya nimba atandukira constitution y'igihugu agasa agatandukira kuko bino bihugu byacu ni ibihugu bya gikirisitu akaje muri biriya bintu by'ibigirwamana azagira ingaruka zikomeye cyane kandi si nawe uzazigira ni ugusenga cyane ku buryo na ziriya ngaruka zidafatira n'igihugu ayoboye hari ababihuza n'iriya mico yindi ya bamwe mu mitwe yitwaje intwaro reka tuvuge abamayimayi byonyine iyo mayimayi ni ikigirwamana bavuga ko kibarinda bavuga ko kigira gute ariko iteka iyo barwana ku rugamba usanga nta na gace na kamwe bafata ejo bundi aho babereye abazarendo batangiye noneho kwica bakica urubozo bakarya n'abantu nyakubahwa pasita ese biriya ntibyaba bifitanye isano n'uwo muvumo birumvikana ko ari umuvumo rwose kuko ijambo ry'imana aravuga ngo ntukice ntukice inzirakarengane none bari ku rugamba aho kurwana n'abari ku rugamba bagahindukira bagafata abaturage bakabica kandi bakajya kuraguza bakazana ya miti ngo mayimaye ndakeka ko ari amazi bisukaho umutwe ntaho bitaniye rero n'abariya baraguza ntaho bataniye rwose kandi gutsinda urugamba undi bazarutsinda kuko ntushobora kuzana ngo wice abaturage numara kwica abaturage ngo ubeshe ngo uri kurarwanira abaturage kandi uhawe ubica ukarobanura ku butoni ukazana amoko izo ngizo zose ni ibintu bigaragaza imirimo ya shetani umuntu azarwanira ukuri umuntu akarinda igihugu ciwe ashingiye ku kuri ariko iyo watandukaniye ukajya kwica abaturage otomatikema ndakeka ko uba ufite uruhare runini rwo gutuma nawe utsindwa ku giti cyawe ya mwagira ubutumwa mwaha abakirisitu kuri uyu munsi wa pasika turi ku wa gatanu aho tuzirikana ububabare bwa yesu kubabyemera ariko nk'abakirisitu muri rusange cyane cyane abatuye mu gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo babonye buriya perezida iyo akoze ikintu gisa na kiriya abahaye igihugu basa n'uceguriye satani niwe butumwa mwabaha bujyanye n'uyu munsi wa pasika buriya ubutumwa dushobora gutanga ni uko abakongomani bose uko bangana bakagombye guhindukira bakizera amaraso ya yesu yaducunguye kandi inyigisho shingiro za pasaka ni ukwizera yesu no gupfa no kuzuka kwiwe kandi ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ni ukuvuga ngo icyazanye yesu kuri iyi si ni urukundo kugira ngo akure abantu mu byaha bamwizere azabaha ubugingo buhoraho kandi bakiranukira imana
ntabwo rero wavuga ngo uri umukirisitu wanga mugenzi wawe oya kuba umukirisitu bishingiye ku rukundo rw'Imana yakunze abari mu isi cyane ibice bitatu umurongo wa 16 Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atarimbuka rero abakongomani bose ari abakirisitu bagomba gusenga cyane iriya ntambara igashira ari abadakijijwe nabo bagahindukira bakemera iyi pasaka bakemera pasaka bakemera urupfu rwa Yesu bakemera amaraso ya Yesu nabo bagahindukira bagasenga igihugu cyabo kikavamo umuvumo imyaka 30 harimo intambara impunzi zinyanyagije hirya no hino mu bihugu bigose Congo izo zose pasaka ibaye bagaruka bakaja mu gihugu cyabo kabantanga n'ubutumwa ku bakongomani bari mu bihugu bitandukanye mu nkambi yuko abanyisiraheli iyi pasaka ikababera nk'abanyisiraheli ikababera guhunguka mu gihugu cyabo urumva muri pasaka nibwo abanyisiraheli bahise bahunguka bava mu Egiputa bagenda mu gihugu cy'i Kanani kuko bari bagira ubuntu n'Imana abarema mbifuriza bose ku iyi pasaka yaba imbarutso yo gutaha mu gihugu bakava mu bunyage bakava mu makambi bagataha mu gihugu cyabo bakaja kubaka igihugu cyabo bazabikora gute bazabikora ruko basenze cyane Imana igatabara kiriya gihugu kandi gatanga ubuyobozi bwiza bwemera pasaka ndetse bwubaha ikiremwa muntu kandi bakundana batarobanuye amoko batarobanuye abantu ku butoni cyangwa se batikubira ngo banga abandi bantu pasaka rero ni urukundo bifurije urukundo rwose urakoze cyane nyakuba Pastor Charles ndizeye pasaka nziza arakoze cyane Imana ibahumbishe. Teo Pastor arakoze tumushimire cyane. Tumushimire anatweretse ko muri Bibiliya burya ibi bintu byabagaho na kera uretse ko ngo ni umuvumo. Ingoma yawe ibiri mu marembera. Ingoma yawe ibiri mu marembera. Aha, mu gihuri yewe ari mu bapfumu duri wari kogeza isazi. Nyumvire. Silanga acayica reka twumve uyu assemble navuga nti none nko umuntu avuze ngo mu rugamba rwo kugira isuku mu gihugu umuntu wese dusabye ko ni saazi acayica turagiye ku rugamba ikomereze ariko matovuga tugo rugamba ndarushiki ariko magendana ubuhiri bwo kwica isazi hanyuma uzubona isazi iri kuri parabrize y'imodoka aga niba twifitiye ba komedi nk'abansari yibutse ko yari perezida ndayishimiye abanyafurika twaraguye ibaze kuyoborwa n'abantu nk'abo Ora mi sta a dire che è caduzzoso, è caduzzoso, teo, o a cose, e ci sta bene ancora a subscribe, o a cosa c'è, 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 ugire na pasaka nziza ugire na pasaka nziza aba nabo imana bababarira aba nabo imana bababarira akoze imana igumuye